Muri kureba, iyi ni Uganda. Ndabaza Abanyarwanda, kuki muhora murwana, mupfa ubutaka, mupfa amoko? Aha hose si ubutaka? Urabona hahinze hariya hose si ubutaka? Ariko ngo murashaka guterana ibisasu. Sinzi, abana b'Abanyarwanda mubamariye muri Congo. Niba warahunze ugahungira Kenya ukagira ubuzima bwiza, icyo nagufasha, tera inkunga abasigaye mu Rwanda bo mu muryango wawe, nabo biyubake bamere neza. Waba warahungiye mu Bufaransa, waba warahungiye mu Bwongereza, hehe hose, icyiza ni uko watera inkunga abasigaye inyuma aho kugira ngo utere inkunga ibyo bisasu bya gisirikare n'abo bari hehe hose bajya guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Tujye dusigasira ibyagezweho. Ntabwo ari byiza kubaka wongera usenya. None se nk'ubu muri mwishimiye ibiri kuba ku Banyapalestine hamwe na Isiraheli, ku buryo mwumva ko no mu Rwanda buriya buzu Kagame amaze kubaka wenda nabwo mwabusenya? Ahubwo ibyiza mwasenya Kagame n'agatsiko ke n'umuryango we, ariko pana gusenya ibikorwa remezo by'abantu. Ubwo ni ubutumwa ngiye mbashaka kubihera nk'umusaza. Wagwan bomboclaat wayase.